Ni wowe wongeye. Kundeba. Ariko Jean, urahinda muri ubu buzima. Nahinda. Nta wundi muntu abonye umeze nkawe. Birava gume nako gapuderi bro. Ese reka nkubaze, kandi igihe bagiye kuza gusura, wowe uri kwitegura ngo bigende bite? Aje gusura rega mukuru wanjye. Wegira vume kuri iyo puderi wanjye. Kuze nashyushye. Yo. I can't wait to see him. Widima. Narakubwiye ngo ririya kosa rizongera kuba muri buno buzima, njye nawe tuzaserera. Noneho nta n'ibintu byo guserera ngo turashwanye, ngo ibiki n'ibiki. Ubu n'ababyeyi bahari ngo baratwunga, ubimenye. Kagira inzika. We ntabwo ibintu bijya biba ngo birangire. Ndetse nk'ubu uri tuvugishije ukuri, mbabara tuvugishe ukuri, nk'ubu uri gushyuha warura warura. Gira vuba ahubwo mbwira birangire. Yego. Ese kumva nakunyuzamo urushyi rumwe? Nigendere se? Ntabwo nshaka aha ngaha. Niba nagusabye ngo umushyitsi wanjye umwakire, uba uhari, uba umeze neza, ntabwo bisaba ko ujya kwimakira ngo wisige n'amatiro n'ibiki. Ahubwo siko ufite umushinga. Igihe maze nahari, reka nkubwize ukuri. He, ujye umvanaho ifuri. Sawa, abonye uriya udutandukanye we, ntabwo wanandukanye nawe. Urambara iki? Se umwana Mbwira ariko urambara iki? Ndambara ibisanzwe. Njye se nambara iki? Icyuhaho. Wambara ibyo. Umugabo. Ntawe ntwaye twara. Reka nanjye mfite uwanjye. Ahubwo mbwira tumwakirize iki? Wabinkuyemo se ngo ubona nashyushye. Ese kambwire tumwakirize iki? Ntiwambwiye se ngo ndashaka kumutwara, umwakirize ibyo ushaka. Ese kare urabura aha ngaha uri kuba. Wese uraba wagiye. Uraba umeze nk'umukozi ishuri. Ese ubundi arazasanga he? Mu kanya. Umva, akarabiro se ni kenshi cyangwa ndacyakanga? Ah, umva mbaba. Ahubwo kwanza amazi agenda nyakumeneho, ubanze wumve ko kujya muri mood yanjye y'ibintu ndi gushaka ugomba kubyumva. Ntabwo nshaka gukomeza kwisiga ibi bintu. Ukagira umushinga. Reba nta nubwo bikubereye. Ntabwo bikubereye kabisa. Simbagira ujyane ibi bintu uvane inzira aho ngaho. Ntaza akanasanga aho ngaho hameze gutya. Icyo ndambara rero. Wicyo ahubwo wambwira ikintu nambara. Ese wambara iki we? Mwana we, Uzambara twe twavuganye akakanzu saa kawe. kumi. Kagufiya. Agakanzu kahe? Akakanzu k'umutuku. Cyangwa kamwe ka pinki. Se biravamo. Nyine akantu kari butume nyine abona ko nahindutse. Ndabona nabyibushye. Nyine mbwira nyine akantu ushyiremo. Njye kari agakanzu k'umutuku. Aha, kamwe k'umukara waguze ejo bundi. Kaba ari sawa ariko nyine ubwo yatumiza kamwe k'umutuku. Umva ndakuntu nshinga imyenda yanjye uyihorere. Ese wajya umenya ko Imyenda yanjye reka mvukana nawe se tuvukana mu myenda? Okay, noneho reka nkubwire. Si uko nk'uko mbwiye ntuzongere ntukanyumbaza rero. Umva kanambara ibyo mbonye. Kanambara ibyo mbonye. We sisi. Irava nyine uze unyereke ibyo wambaye. Oui, sisi. Oui. Umva kareba vuba ahubwo undebere n'akanjye. Umva banguka unyereke. Ese si ko watinze? Banguka wana. Biragaragara gute? Kariya bakazi ntabwo wari ukazi. Gasa neza. Gasa neza. Ngiyo. Arambona gute? Ntabwo uzongera kunsiga hano. Reba ukuntu ejo warabyibushye wazanye na nyajo. Hakwirahinda. Ese njye nawe ninde munini? Sikabona agakatsi kamunenda gupfa. Urashyuha mu. Ako nashyuha. Nyibwirira uko ari bumbone niba atari bumbone bumbone kazifite shiraho mwiza. Mana yanjye ikibazo nawe nuko ari kuntimbira. Mana ndabona umva niba ndi gukora iki niba ndi gukora iki. Ko nubwo uri kuvuga ngo nashyushye nawe washyushye iki se? Ataraza mbwira ikintu tumwakiza nyine kugira ngo abone ko turi abasirimu twabaye abasirimu cyane nawe. Ubanza ari nawe uguhamagaye. Akira. Shyiraho pareri nanjye numve. Oui baby. Umeze neza? Meze neza. Ugeze he chéri? Kuko nagutegereje ndakubura. Ahubwo siko nahageze, ariko nayo igipangu. Ugeze hehe? Igipangu mbona cy'umukara kirekire. Yego. Uruhande rwacyo noneho ku gipangu cya 12. Okay, ndakibona. Ndakibona. Kajya kumukuzanira. Ndaje. Akazi. Ni mpaka ngo amenye yuko twicaranye aka kana. Ese nyine kajya kumukuzanira. Munzana se nkana ntabwo ntugahinga. Ngagenda. Nzamuza cyangwa umuhereza telefone. Genda ariko. Ese. Akira. Telefone ni iyawe. Uri ahantu heza cyane. Uzi ko usa naho. Chéri wanjye, nari mukumbuye. Ni ukuri nanjye nari meze nk'umuntu wataye izahabu. Oya, ntabwo wabinkora ibyo bintu. Rwose ukubeshya. Nsubiza uti? Meze neza. Babaye umbwire ko mbona wabaye bogari cyane. Ni ibisanzwe. Ese ibintu by'amarete warwaye amaso ryari? Narwaye amaso ariko ubundi aya niyo naguze amadolari 200. No. Okay, ngaho mbwira amakuru rero, amakuru ya sister wawe, amakuru ya mama wawe. Mama wawe ndamukumbuye. Nawe baragukumbuza uko bajyaga bakumbaza. Nkumbuye agatoki ka mama wawe. Mama wawe ateka igitoki kirimo kiri, agashyiramo utuntu tw'uturagara, agashyiramo utunyobwa. Kiriya gitoki nyikunda ibaze ko mu bintu nakumburaga igitoki cya mama wawe. Uzi uburyo ajya ambaza? Umukobwa wanjye ari hano, nsigaye kwita umukobwa wa umukobwa we. Ibaze ko Kumubwira mutima. byarenze kuba uri chéri wanjye we n'umukobwa. Aragukunda. Chéri, ngaho mbwira. Kumva wamobera. Ese chéri ko mwobera numva okay. Tuzavuga ngo nanze kuguhobera. Urumva nagumayo. Menye ko ndi kumwe na murumuna wanjye hano. Ubwo Nawe yumvise si ibintu n'ikibazo. Mwumvise tuba turi kuganiraho. Iki se? Aho umbwira mwakiriza iki? Kumva nta kintu nshaka muri njyewe. Come on. Kunywa se, kurya se, nta kintu nshaka. Nese ushaka iki? Nshaka wowe. Come on. Ongera umpobere. Come baby. Mbwira ikintu ushaka kunywa. Nta kintu nshaka. Baby, sharika. Kwizi nta kintu nshaka. Nese uraje wicara aha ngaha tuvuge tugire gute na ibyo kurya birateguye, ibyo kunywa nta kintu na kimwe kitari hano. Yaba whisky, yaba ibintu byose biri hano. Mbwira. Ni iki? Baby, ndakubwira ibintu nshaka wowe wenyine. Honey, please. Wanyumvise? Ngaho nanjye ni iki? Komeza gutyo. Ndagukunda. I know. Ese njya mbasha kumva urukundo ngukunda rwandenga urukundo ugenza. Please. Basi hari ikintu ujya wiyumvamo. Ibi bintu ntabwo wari ubimbwira. Basi nzakora iki? Hari amagambo ashaka. Ni gute umuntu ashobora kuvuga irindi jambo atari ndagukunda? Ni ibikorwa. Ibikorwa ari byo bisobanura amagambo. Baby, nzakora iki? Uzi ubu nakubwira ikintu wakora kugira ngo nyereke ko unkunda? Please, shaka ikintu icyo ari cyo cyose nzagikora ku bwawe. Tumaranye amezi 6, ariko na n'ubu ntabwo uramenya ikintu nkunda. Basi se mbwira ikintu wifuza muri wowe kugira ngo basi nkwereke ko ngukunda. Waretse nkamaze nkakwakira basi urukundo rwawe. Please, hari amagambo ngiye nshaka kubwira. Okay, reka nkwice kunywa noneho amagambo arazira mu cyo kunywa. Niba udafite uburyo bwo kuyambwira. Njya numva ngo abasore ngo iyo ushaka kubwira umukobwa ko umukunda bashyizemo akantu kamwe cyangwa agashoti kamwe ngo rwose amagambo ngo umva ngava mu ndiba y'icupa. Mbwira nkuzanire agacupa. Wanyumva? Please. Ndabizi reka kunkunda, ahubwo komeza uko. Babe. Please. Why? Come on. I love you, sweetheart. I love you too. Why? Nagusabye ikintu kimwe cyonyine. Oya, ibintu byo kukubyarira, mbabarira. Ibintu byo kumbwira ngo umubyarire, rwose urabona struggle ndimo, urabizi ko ndi imfubyi, nta mama tugira, nta papa tugira, mbana na karumuna kanjye, urabizi hano. Urabizi akazi nkora ukuntu kamvuna, urabizi stress ngira z'akazi, none kugira ngo nkwereke ko ngukunda bya nyabyo nuko nkubyarira. Basi reka nkubaze, ufite umukobwa nkunda nkawe kuri iyi si, umukobwa nkunda nkawe. Chéri, tubiveho, ntabwo ari byo bintu byatumye uza kudusura. Waje hano kugira ngo umbone, maze iminsi nje hano, urabizi ko nari stress n'akazi. Mbabarira rero, ibi bintu tuzabivugaho ikindi gihe muri umwanya atarabyumva, sibyo? Ariko ibintu byo kukubyara rwose umbabarire, ubiretse, umbabarire. Baby, come on baby, I love you so Kandi much. aba ngubu se niko musigaye mumeze? Wumva ngo niba ukundanye n'umukobwa ukwezi kumwe, amezi 2, 3, wabona ko afite udufaranga dukeya, ugahita uza mu bintu byo kugira ngo ahite akubyarira. Wenda ntabwo nshatse kuvuga ku mafaranga yanjye. Baby, do you love me? Yes, I do. Ushobora kumbyarira? Urankunda? Ndagukunda, ariko ntabwo ibintu byo kubyara hano, mbabara tubiveho. Uri proud yanjye? Yes. Nawe basi banza undebe, reba ubuzima tubamo. Baby, wabuze iki? I have money, come on, ubitekerejeho basi. Sani, reba Come on. Igihe nziye nta n'icyumweru kirashira ndi hano, reba ibintu ubunyakirije. Nzi ko uje kumbwira n'amagambo meza y'urukundo, none nyumvira ibintu utangiye kumbwira. Baby, nta kindi kintu twakora. Nita Kanjadra face with heart-shaped eyes. Umudari wawe. Nawe ni umushuti wanjye, nawe twari dufitanye gahunda nimugoroba, mubwira ngo ndaza kujya kubasura iwabo. Wamwitabye? Nkajya mwitabe ndi muri no mood wowe? Babe, come on baby, please. Yakobye, mbwira. The fuck, baby, please. Sibyo, nibyo byari bikuzanye kundeba? Please, wanyumvishe. Nita Kanjadra face with heart-shaped eyes. Allô? Allô chou, bite? Yo, Oui. niko nyumva. Nitawe, bite? Ntabwo umeze neza, ibintu bimbayeho. Wabaye iki chou? Ntabwo kubyakira byananiye. Wabaye iki? Wakuyemo inda? Wapi. Mbese wabaye iki? Barakugonze? Umaze kumpamagara mbwa mama amaze gupfa, kandi ntabwo ndi kwemera ko ari we, bari kumbeshya. Ntabwo tuzi uko twari turi kuvugana ejo bundi kuri video call. None hoya, buretse gatoya, ninde upfuye? Ni umushuti wa mama wawe? Mama wanjye. No, nshaka kunyinisha mwana. Mama wawe se twari turi kuvugana ejo hashize, ambwira ngo yorohewe, ngo umunsi twari twavuze ko ndibuze kubasura. None se basura hehe? Ndi ku kazi. Mama wawe se wari aracyari kwa muganga? Ntabwo mbyizera, nashaka kubimenya gusa nabo bari kumbeshya, ntabwo nabyizera. Ninde se ubasa ubikubwira? Mbabara umbwire, uri iwanyu, uri ku kazi, uri hehe? Ku kazi. Jesus. Ninde? Umva, ndaje basi nkurebe, sibyo? Kwanza banza umere, mana yanjye. Ninde uri kumwe na mama wese basi? Ntabwo mbizi, ntabwo ibyo byose nabashije kugira imbaraga zo kubimenya, rero umuntu wa mbere mpamagaye. Okay, nta kibazo, reka nze ngusange ku kazi. Sawa, urakoze. Apfushije? Mama wiwe ni wa mama nahoraga nkubwira watureze. Mba bebe, mbabara reka. No way. Wa murumuna wanjye ari hano, mbabara ndakwinginze, basi iminota mike cyane, basi mugereho. Nta muntu bari kumwe? Nta muntu n'umwe, simvuze ko ambwiye ko nta muntu bari kumwe. Mbabarira, mbabarira musigire murumuna wanjye, arasigara kwitaho, ibyo kurya birahari. Mbabarira unegereze iminota mike, please. Hari ibintu tugomba kuganiraho, sibyo? Basi tujyane. Oya chéri, ntabwo nakujyana muri ibyo bibazo. Babe, come on. Usigaye hano iminota mike, nuse wahita usubira pfiriya. Ntabwo ndetse urumva twajyana. Mbara ngusigire murumuna wanjye, arasigara kwitaho, sibyo? Please. Ugaruka ryari? Iminota mike, chéri. Ni ukugira ngo njyane umushuti wanjye, njye kureba mama wiwe. Basi urumva ko yabuze imbaraga, ni njye umuntu wa mbere yahamagaye. Mama we ni umwe watureze nakubwiraga. Please say yes. Oh, babe. Please say yes. Please, I need beg. you. I need you, Yes. babe. I know. Please, reka Babe, I njye. need you. Mwambabare kubona bino bibazo kuko nanjye atari ibyanjye. Reka tujyane. Oya chéri, mbabarira, please, sibyo? Reka murebe murumuna wanjye aze. Se bigenze bite? Baby, wa murumuna wanjye rero nguyu, sibyo? Mbabare chéri, mbabare usigare umwitaho. Nitaramamagaye byihutirwa, ngiye kumureba, sibyo? Se ntafite ikihe kibazo? Nanjye mbonye yampamagaye cyane. Mbabare umwite, chéri, please, sibyo? Mbabarira. Ah, ugabanya utugambo, usigara umuganiriza, ndaje. Umwiteho, ibintu byose ubimuhe, byo kurya n'ibyo kunywa. Sorry, bagiye. Nisize. Meze nabi, meze ute se? Siko mbona uhindutse, ko wabaye cyane? Nta kibazo gihari kabisa. Oya, biragaragaye. Se nuko sister yagusize? Icyo cyaba kirimo, ariko nyine na Oya, wikabya nawe, nanjye ndahari. Mbura ibyo byari kugukorera byose, ndahari kubwe. Sure? Sure. Ahubwo se ese ubona dusa njye na sister? Yeah, ko muvukana amaraso. Mwiza cyane n'undi. Urumva neza. Already ni chéri wanjye. None se umva nkubwire, sister ntabwo yari yakwakiriye, ndufite yatinze kukwakira, nawe ntashobotse. Wakize iki se? Ndabona ikintu ushaka. Kuki? Oya, twe nta muntu ujya ugera hano ngo agende nta kintu afashe. Ahubwo mfite whisky, mfite, mbega hano hari ikintu cyose, hari ubwoko bwa ariko ushaka, waba ushaka wambwira. Hari amarura, dufite Hennessy, ntuzanire agake. Basi uzane icyo ushaka, nta kibazo. Aka whisky, reka nkuzanire aka whisky, sibyo? Yeah, ushaka wazana icyo ushaka, nta kibazo. Gihari. Tegereza gato. Wafu umeze neza? Urabona ibi bintu wowe urabona atari byo? Wow. Urukundo buriya ni rwiza cyane. Hari nisindeye, ariko ndatekereza chéri wanjye. Gushira wawe, njye sinagufashe nabi. Ariko buriya ubona ngenda Dore ngushyikiremo n'akandi. Zana ngufashe, chéri. Uretse inzoga ni nziza, ariko n'urukundo ni rwiza. Shyira ngaho, shyira. Ngufashe ngweke. Kamwongereyemo akandi, chéri, wumve umeze neza. Nanywa. Bimeze neza. Akurikiza shawe. Ubwiza ze, ubwiza, icya mbere ni inzoga ninywereye. Inywere, inywere, nta kibazo, it's okay. Ye, ninywereye ibyo byiza. It's okay, it's okay, inywere. Bwiza njye, ariko ndamukunda. Ndetse? Chéri wanjye ndamukunda. Ndabizi ko umukunda. Ese ubundi chéri wawe niwe uri hano yakunsigiye ngo umwiteho? Iby'amata, icyo umutima ushaka, amata aguranwa itabi. Yego. Uramumpa? Ndamuguha. Uramuzanira? Yego, ndamukuzanira humura. Niba Kandi nanjye ndahari ko umuzanire, ndaguhereza icyo ushaka, ariko ngewe chéri wanjye ndamukunda. Ndamukunda. Chéri wawe, chéri wawe, chéri wawe. Ah. Inzoga ni akagabo. Wongere. Eh? Wongere. Ushaka kumende? Ushaka kumende inzoga? I want. Eh. Aka ni agashya. Kahise. Eh. Akantu nambaye. Uzi uko musa? Gira ariko ukareba. Ukuntu ari keza, gira urebe ukuntu ari keza. Aha. Nabyo nibyo. Ukumva umeze gute ubu ngubu? Yewe ninkwereze iby'isi byose ni ubusa. Nagufasha. Kwigwera inzoga babona ari byo bya mbere ku isi. Shaka nanywa kuva uyu munsi njye mfite amafaranga yanjye, mfite ubutunzi, mfite imodoka, mfite umugore mwiza. None njyewe wampinze. Nawe uri umukobwa. Nyine wampinze. Nawe uri umukobwa. Ubwo rugo rumbwira ngo ufite umugore mwiza, njyewe wampinze. Nawe uri umukobwa. Mwese bigenze bite? Urashyushye se? Naye nambaye Gikuremo nta kibazo, gikuremo. Gikuremo haranashyushye wana. Ntabwo nzi ibyo urimo. Ibikize harashyushye, kuramo iki gipira kagufasha. Reka ngufashe. Ndaniyambuye. Nta birenze, sinabwo ubona ko washyushye. Gikuramo. Nakore icyo ushaka n'ubundi ni iwanyu mwa. Mwiza ariko. Ibyo binyabazungu nani? Ni inzoga. Ndayigwashe bituza ariko calm down. Oh. Wasinziriye? Oh, ni inzoga. Urananiwe, sibyo? Urananiwe. Ibyo kunanirwa ntabwo mbere mu inzoga. Urananiwe reka. Wazi tujya kuruhuka. Kandi nabyo bijemo. Kuramo iki gipira dore haranashyushye. Kuramo, kuramo nta kibazo. Ese wantinye? Ariko ubundi urinde. Kuramo sheri nzaza kukwibwira aho kuramo. Egoka egoka ngufashe. Eguka, eguka ngufashe. Nabyo ni ubusabane. None umuntu kunywa ni byiza. Ukuntu gifite ibyanwa byiza. Iki se kandi? Ariko ubundi ahandi ni bifashe iwawe. Ariko disi ufite ibyanwa byiza. Nubwo navuga ariko ndabona. Ese si unaniwe? Njye ndumva ninaniriwe. Njye ndumva ninaniriwe. We ntabwo unaniwe? Urananiwe. Uburiri uzobe. Ntawe ndahazi nyine, tujye kuruhuka wowe. Rero ugende unongereho agatoki. Wigendere. Yego. Genda utarigendera. Njye mfite uburiri bwanjye, uraryama mu gashire wawe. Ntabwo nasinze, ndabona. Wowe unyereke uburiri wigende. Mbese njye nigeze mvuga ko wasinze? Urabona nasinze. Tugende sheri. Nkubwiye gute? Ni uburiri ugende. Yego yego. Haguruka ngufashe ahubwo. Ni uburiri? Ni uburiri bwonyine. Haguruka ngufashe. Ni iki? Ni iki? Ni uburiri gusa. Ni. Wewe. Niki? Tukuburire. Jesus. Kandi ni wowe wongeye. Ami. Okay. Sawa ngaho nimukomeze ibyo mwari murimo. Nzagukorera iki? Ni ikihe kintu wifuza muri ubu buzima? Basi nari nzi ko ingeso yawe yarangiye. Ubwo se wagiye ureka kugira inzika, ubundi se wansigiye iki gihugu cyawe cy'indaya? Ami nkwice, nkwirukane, nkukorere iki? Tugize kuba turi imfubyi, nta mubyeyi dufite, nta n'undi muntu utureberera. Ese uranyirukana njye hehe? Nyine mbwira uranyirukana njye kuko ari we wenyine mfite. Simba simbabarira, sibyo mbabarira. Ndekura ntiwongere kunkura. Mbabarira ariko. Ndekura. Ariko se wagiye ureka. Teke. Soko mbona cyo nta kintu bigitwaye kandi aricyo cyamfashe ku ngufu. Simbabarira ntabwo nzongera. Wowe bahora bagufata ku ngufu. Iminsi yose bahora bagufata ku ngufu wowe. Buri munsi bahora bagufata ku ngufu. Ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Ami imbere. Kwana nshaka. Teke. Nyine ni gakino shona nacyo cyamfashe ku ngufu. Ubundi wamunsigiraga wowe ubona biragenda. Teke. Ntushaka kunkora bino bintu. Kuri murumuna wanjye. Umuntu tuvukana. Ahantu uvuye byagenze. Kirimo kwigira nkaho kitabizi. Amina. Mbabarira, simbabarira, ntabwo nzongera. Babivuze ukuri kwinjiza ipfa ari uko nyina yapfuye. Se nawe were kuvuga gutyo. Ndekura. Unanoshe. Simbabarira nuko Shinzi gusa. Abantu bose ukajya uhora usambana nabo. Ntabwo cyafashe ku ngufu. Siko kitavuga cyo. Ndekura ntongere kunyegera. Ndekure. Wavuze ko wafashe ku ngufu. Amina. Ami nkwice. Nkwice ubibone. Shana ubundi se ubona ubu ngubu wawutangije ni hehe? Ami nsize umuhungu twendaga kubana. Urabizi agahinda woneye mu myaka yashize. None reba. Nyine mbabarira. Ami urongeye. Te. Uretse. Te. Teke. Kinige n'uburyo cyafashe kurusha kukica. Ese ubundi wamuhaye ibiki? Wanyweye iki? Wamunywesheje iriya nzoga. Cyangwa niwe wanywesheje. Wamusindishije wacitse we. Teke. Ukuntu ibyaha byose uri Ko nsanze uri hejuru ibyo mwakoraga ari muzima. Mwese ngewe nari mfite ubwenge. Teke. Ashobora kuba hari n'ikintu yakiriyemo. Teke. Ariko isi murimo ni iyi. Ndebe ukuntu kimeze. Ubundi habaye iki? Waje wagiye ryari? Mbona hano byacitse ni iki? Teke. Ni iki? Ninde wapfuye? Ami, genda upakire utuntu twawe twose usohoke hano. Ntaratekereza ikindi kintu cyo gukora. Ntarakwicira muri ino nzu. Ngo iki? Ibintu byawe byose usohokemo hano. Nsohoke se njye hehe? Iyi nzu sinjye uyishyura. Urayishyura ariko ndi murumuna wawe. Amina, sohoka. Ngewe ntabwo nsohoka pe. Amina, nushaka unyice ntabwo nsohoka. Ubundi kwanza wowe nawe ubikoze ubishaka niwe wari ubizi. Ubundi wasize kubera iki? Kuki wamunsigiye? Reba ye, wasanga ari wanabipanze rero ntabwo njya nkwizera usanga ufite n'umujinya. Kundeba se? Ubundi unsigira umugabo gute mu nzu? Mva imbere. Nawe ngiye pe nushaka unyice rwose. Amina, mva imbere. Nawe ngiye ariko. Ko urabona iki? Ko ngiye nicana nawe. Shagiye none reka nkubwire. Ami, sohoka. Ntabwo nsohoka. Sohoka muri ino nzu. Ntabwo nsohoka turajyana. Ndajya heza. Ami, mvuze rimwe kabiri sohoka. Ntabwo nsohoka turajyana. Amina, sohoka. Ntabwo nsohoka. Ami, ndakwica. Ndakwica muri ino. Ami, ndakwica. Sohoka. Urasohoka hano. Cyangwa ubundi wowe usohoka. Sohoka! Simushaka muri ino nzu. Wagiye uri wese ndajya he? Ibi ni ibiki? No ku myenda nacyo nacyo cyabitera. None habaye. Hanze! Hanze! Wenda uzanyice ntabwo nzongera ukuri kw'Imana. Nshizere ku izahise wakigiriwe. Muzanye ibisasu hano. Kuza. Mwo mwakiraho ibisasu. Nkubona. Hanze. Ibintu byawe byose hanze. Ibintu byose. Uzahita unyicana ukuri kw'Imana. Ibintu byose biri muri ino nzu si ibyanjye. Aho kino nikigenda. We. Jyana wakina none uri kudutera. Dekura, dekura. Sohoka hanze. Amina, sohoka. Ntabwo nsohoka ndajya he? Aha ngaha ni satani waje cyangwa ndabona ibintu. Wamabari. Amina. Amina. Sohoka hanze. Nawe ndasigara mvugana nawe. Izo nzoga wowe ndakwica zigushiremo.